tujye tugana ku nkuru y'umusore umugeni ku munota wa nyuma ku bwo kugaya inkwano twibaza ngo ese koko birakwiye yuko umusore n'umukobwa bakundanye bakagera ku gihe cyo kubana bigeraho batandukana urukundo rwabo rukabimfabusa kubera inkwano umusore wo mu karere ka nyagatare rero y'umwumugeni ku munsi w'ubukwe nyuma y'uko kuba se uko ibaguha inkwano yari yatanze bavuga ko ari nkeya ibi byabaye kuwa gatandatu tariki ya cumi n'umunani nzeri bibiri na makumyabiri na rimwe gusaba urabona ko byari bubere mu murenge wa matimba nyuma bageni bagasezerana mu mugi wa nyagatare ari naho bari gutura niyo mpungereje hamwe uw'umuntu mugeni yabwigediwe twa muko yari amaze imyaka itatu akundana n'umukobwa bari hafi kurushinga yavuze ko abizi neza ko uwo mukobwa amukunda ngo kuko bacanye muri byinshi bikomeye gusanga icyatumye amubenga ni umuryango w'abagahe yatanze nze yavuze ko kuwa gatandatu mu gitondo biteguye bagiye kujya mu mihango yo gusaba no gukwa ahamagaye umukobwa kuri telefone asanga nimero yentay iriho mu gukomeza guhamagara abavandimwe ngo bamubwire uko bimeze ngo bamubwiye ko ntawe uhari bamusaba kutajya mu mihango yariteganyijwe ariyo gusaba no kuko n'umvamwe bo mu muryango bari bazemeye ariko abahageze bandi muri iyo minsi barazigaye birangira batwiciye ubukwe yakomeje agira ati twari twiteguye rwose tuzi ko tugiye gusaba umugeni duhamagara nimero ye ntiyacamo kugeza duhamagaye abandi bo mu muryango we nibwo batubwiye ko yagiye muri salo ntagaruke bikomeza kudutera impagarara kugira dusaba ko twahaguruka tukajyayo baratwangira ngo nitubireke dutegereze yakomeje avuga ko byageze saa cyenda z'amanywa bafata umwanzuro bajyayo basanga umuryango w'umukobwa wose wateranye ubabwira ko inkwano batanze idashobora guhagurutsa umukobwa wabo kuko ari makeya ati “Nari numvikanye n'umukobwa ko nzamuka ibihumbi magana atanu kuko niyo kubona rero batubwiye ko nta mukobwa wabo ayo mafaranga yakwa iki ni ngo amafaranga twatanze ngo ntiyagura n'inka ebyiri nta kintu kindi bansabye kongeraho umuryango wanjye na wo ufata icyemezo cy'uko badusubiza amafaranga twakoye bikarangira niyo mpungeri yavuze ko kuba uko bwe bwarapfuye ku munota wawe nyuma byamuhungabanije cyane ati byaramungabanyije cyane kuko nk'umuntu wari wizeye ko ngiye kubaka urugo rushya nkinjira mu buzima bushya ku muntu utabanyuma bigapfa hari abantu bari baje gushyigikira imirimo yanjye hari hamwe nakodesheje imodoka ngo banahire ubukubwo basubirayo ubwo basubirayo byaramuhungabanyije cyane pe yakomeje avuga ko ikindi cyamuhungabanyije ari uburyo yari yarishyuye sale imyenda ndetse n'ibindi bikenerwa byose bikarangira bipfuye uyu musore asanzwe adoda imyenda y'abagore n'abagabo yari yarubatse azabanamo n'umugore we yavuze ko umukobwa yanze ko babana ngo kubwo gutinya umuryango we kuko ngo bari no kuza bakamukura abakunzi bacu rero umuntu yakwibaza ngo ese koko mu muco nyarwanda ni ngombwa cyangwa se ni byiza yuko abana niba bakundanye umusore n'umukobwa bagakundana bagafata umwanzuro wo kurushinga wenda ubushobozi ni buke murumva ko uyu musore yari yaranubatse inzu ubushobozi niba bubaye bukeya ibihumbi magana atanu ese koko birakwiye yuko urukundo rw'umusore n'umukobwa rwicwa n'ibintu nk'ibyo ngibyo ngo ni inkwano reka amashimire rero basaba ibitekerezo byanyu muri komenti ese koko birakwiriye yuko umukobwa n'umusore batandukana urukundo rwabo rugasenyuka kubera inkwano abantu benshi rero babivuzeho ibintu byinshi bitandukanye bamwe bakavuga ngo uwo mukobwa ntagenda tukishingira abandi bakavuga ngo ntibashake ukuntu bajya kwibanira abandi bakavuga ngo rurere uwo mukobwa wigenderewe n'ubundi baba barimo kumukugurisha ibintu byinshi byavuzwe nawe hari icyo watekereza ese birakwiye abantu benshi bavuze ibintu bitandukanye kuri iyi nkuru umwati ntagahoma munwa rwose kumva iyi nkuru nk'iyi umucerwa ni mwiza ariko burya umwana ngembuna azagakuwe mu muco nyarwanda kuko zibangamira rimwe na rimwe imibanire y'abakundana hari umuntu twaganiriye umunsi umwe tudahuje umuco ni ukwambwira ibyo gukwa biba mu rwanda arambwira ati ''ese ubwo bitaniye no kugura umuntu'' gusa imiryango isigaye ishakira indonke mu bana babyaye bitwaje ngo ni inkwano birababaje undi yaranditse ati ibi byose biterwa na misiteri y'umuco ntibiduteza rwose yagakuye inkwano pe ngo uwo mwari akaza akirirwa n'iyicaye ntanakaze agira leta nidakuraho inkwano n'ibitaraza bizaza abantu benshi banditse ibintu byinshi cyane bitandukanye undi we yaranditse ngo uwo imbere ngo uwo mukobwa amureke rwose umureke mureke kuko ni mwana undi yaranditse ngo ibi bintu simba ishyigiki abana bakundanye bakiyemeza ku bana bagatera intambwe yo kumenyesha ababyeyi inkwano ntiyakagombye kuba imbogamizi niba ngaho ibijyana bakazabimenyesha ababyeyi inyuma ni njya uhagarariye umuryango bashya ikibanza byababayeho abagabo babo ntago twabagoye igihe bazabonera inkwano bazazizane barubatse ingo zabo zimeze neza zirakomeye imyaka irarenga icumi inkwano ni ishimwe ry'ababyeyi rihabwa ababyeyi kuko bareze neza umukobwa ugiye kurushinga ntabwo bagakwiye kumucuruza pe inkwano ntabwo ari ikiguzi undi yaranditse aterego umuco waracitse nawe se ngo bagaye inkwano icyo umutima naniwe ngo ntiwirirwe ubanga ingata wa musore we ntuziyaze gushaka undi kuko uwo mukobwa ntiyagukundaga gusa mu nkuru twabonye yuko ngo umukobwa umusore abizi neza ko umukobwa yamukundaga aho ubwenge yatinye ko bazaza kuhamukura undi yanditse ngo ndumva hari ikindi kibyihishe inyuma pe hari ikindi batari kutubwira undi yanditse mbega ibintu bibabaje abafite amafaranga ntibigurire abagore ikosa ni iry'umukobwa azi neza umushobozi bw'umukunzi we yari gufata desiziyo ye akubaka urugo rwe nta wundi bireba undi yaranditse ngo umukobwa araza agasanga wiyubakiye akazu bikazarangirira muri divorce mugabanya udutebe wiguriye n'igitanda na matera byose wiguriye mugapasuramo kabiri aha biteye ubwoba iby'iki gihe undi yaranditse ngo twebwe abakobwa b'inyagatare turi beza inyuma ku mubiri kandi no ku mutima turi nta mukemwa ntabwo byumvikana kuko umukobwa w'inyagatare ibihumbi magana atanu gusa rwose atavuyemo n'inkwe ebyiri nuba utaha umuhungu udukinisha nibura basi nkorano ya miliyoni ebyiri kuzamura ikindi kandi abana beza b'inyagatare urugo rutashyemo runyamugisha kandi rugakira aha ntabwo tubizi undi yaranditse rero ngo ni ukujya abagabo bitonda ingo z'iki gihe zabaye bizinesi hari musanze umugabo ufite abana yashatse umugore bakimara gusezerana nta n'ukwezi gushize yara sereri biratangiye y'imitungo umugore ati unyweye mu mashuri yanjye gira icyuma induru iratangira birakomera bigera ubwo umugabo ahungana n'ubu baracyari muri rwa rwaserere umugabo yataye umutwe mw'abasore mwe namwe bagabo mwitonde mujye murambagiza neza kuko muzajya muzira ibyo mwaruhiye nimureba nabi ahubwo umuntu azajya ahasiga ubuzima umuntu yinjira mu buzima bwawe akazagusererera iteka ryose uyu we ashatse yabishimira imana kuko abibonye kare ntabababare rero ngo baramubenze kuko hari ikimana imuroko ye undi yanditse tiye we ubu ni ko umuryango nyarwanda umeze koko muri iki gihe uyu muco ukwiye gucika burundu pe inkwano yabaye ikiguzi urukundo rw'ubu ni amafaranga ariko n'umukobwa sishyashya uyu musore ashima imana kuko yari kuzahura n'akaga gakomeye bakunzi bacu rero abantu benshi bavuzeho ibintu byinshi bitandukanye ariko umuntu yakwibaza ngo koko inkwano ibe ikiguzi ese koko inkwano yagakwiye gutandukanya abantu bikundaniye urukundo rwabo rugahagarara ndabashimire kana utubwira uko byumva uba urabyumva utitwandikira muri komenti ndabashimiye rero umuntu amahoro y'imana ni akagaruka ni marimidiya ndabashimiye cyane ni akagaruka cyawe